Ese buri kantu na buri nguni, uyu munsi mutuzaniye iki? Noneho buri kantu na buri nguni tubazanye iby'inda za Buriyane ndetse n'iza Bruce Melody zavuyemo. Ese buri kantu na buri nguni, umutwe w'amagambo w'iyo nkuru mutuzaniye uragira gute? Umutwe w'amagambo uri kuvuga ngo: ese Buriyane hamwe na Bruce Melody baba barakuyemo inda? Ese ubundi buri kantu na buri nguni, Bruce Melody na Brian muri ino minsi bari bahugiye mu biki? Bari muri busy mu biki? Bruce Melody na Buriyane bari busy mu bitaro, barimo barashaka uburyo bakuramo inda. Ese buri kantu na buri nguni, ngo Bruce Melody mu itangazamakuru ejo yatumiye, ngo yabihanangirije mu biki? Gusa Bruce Melody yihanangirije itangazamakuru, aravuga ngo: inda yanjye n'iya Buriyane muzubahe, kuko twazisamye tudakoze icyaha. Ese buri kantu na buri nguni, itegeko ryo kuvanamo inda hano mu Rwanda riremewe? Itegeko rigena gukuramo inda mu Rwanda ko rivuga ko umuntu ugomba gukuramo inda ari umuntu wayitewe n'umuntu wamufashe ku ngufu cyangwa bafite icyo bapfana. Aho Bruce Melody ko iyo bayikuyemo hari icyo yaba apfana n'akabenzi. Buri kantu na buri nguni, ngo Brian uriya muzutu wiwe, ngo abadiaspora basaze. Buriyane nawe ngo umuzutu we ukomeje kugenda uyingayinga uwa Yolo The Queen. None se buri kantu na buri nguni, abajenerali bahagarariye ibyo bihugu ni abahe? Ngo hajemo uwo wita Murungisabu uhagarariye Amerika, ngo hinjiramo uwo bita Irene Murindahabu uhagarariye Uburusiya, ngo hikorejemo umuntu bita Yago Pondati uhagarariye Ikirene. Ngo hanyuma ibi bibombe bari kugenda barekuranaho birakirwa nande? Ayiwe, ubu se Sikahita uhagarariye Abarundi na DJ Buriyani uhagarariye Abakongomani, izi ntambara bazazishoramo bazivemo bate ahubwo? None se buri kantu na buri nguni, nyuma y'uko Yago Pondati asohoye iriya videwo Jihad arimo arikinisha dick ye, Jihad yabifashe gute? Witwa Yago Pondati, nyuma yo gusohora videwo ya Jihad, abantu bakavuga yuko ngo yari Jihad ari kwikinisha. Wetin be this? Wetin be Uwitwa wetin be Jihad this? yarakaye cyane, ngo ku buryo yenda no kurega umuntu kuri polisi. None se buri kantu, ni ukubera iki Jihad yajya kurega Yago Pondati? Ngo kuko abantu bavuze ko ari kwikinisha bose ngo bibeshye, ngo yari ari kwereka umukiriya ibicuruzwa ngo acururize online. Buri nguni, Jihad afite gahunda yo kujya kwandikisha uwo mushinga we muri RDB cyangwa? Ngo ndetse Jihad akaba afite gahunda ngo yo kwandikisha uriya mushinga we muri RDB. Ubwo se uwo mushinga ko nangaje, yawutaziriye akahe kazina? Ngo akaba yarawutaziriye akazina kitwa ngo gutunura ufinura online. None se buri kantu na buri nguni, ngo Jihad ari muri kampeni yo gushishikariza indaya ze ibiki? Ngo umushu Jihad akaba ashishikariza indaya ze zose kugana aka gashinga ke ko gufinura banatunura online. Buri kantu na buri nguni, uwo mushinga gutunura online wafasha iki leta? Gufasha leta ngo kuvana urubyiruko mu bintu by'ubukene, ngo na ndetse leta ngo ikaba yashoramo amafaranga, ngo uko aka gashinga ke gashobora kuba kakoreshwa ngo muri iki gihe cyo kurwanya ngo ubushita bw'inkende. None buri kantu na buri nguni, nyuma y'impanuka yabaye, Miss Muheto yakoze impanuka kubera kunywa inzoga nyinshi, ariko polisi ntiyatangaje inzoga yaba yaranyweye. Ariko uwo bita Yakamwana we yagize gutya ajya muri laboratwari rwose, ibintu abyigaho neza. Yaba yaravumbuye ko Miss Muheto yaba yaranyweye iyihe nzoga ituma amera kuriya? Icyo bita urwagwa. None se buri kantu na buri nguni, uwo bita Yakamwana yaba yaratanze iyihe terme ku bakobwa beza baba basinze twajya tubita? Nanone Dogiteri Yakamuhana yahakuye terme nziza nziza ngo yazazigenerwa abana batoya b'abakobwa beza basinze. Ngavuga yuko ngo umukobwa mwiza adasinda, ngo ahubwo aba yakoze ikintu bita kumuhetoriza.